una nonna che non mi muoviva non lo ci e faremo un'unicanza con i fratelli se che non c'è un sacco che è solo giorni a massimo a una sera di te con questa come dai non ti e fanno con me. Nawe mwarazananye ukamugira nk'abavandi usibye ko ngo atameze nk'abahundi berekanaga abazungu bari save ariko nanone nimba umusore mwazanye mwatumanywe cyangwa umuryango wahagurukiye kumuvugira ubutumwa nimba mwazanye ura mugaragariza umuryango nizo twakoyewe twashimye turushaho kwishima muri rusange kandi mubaye mutazanye usibye ko nzi ko urugendo tugira mu ntambwe y'ubukure burya ngo wanga ko amashyo azashira arinda uruhongore n'ushaka nanone ko urubyiruko tuzagira igihugu cyiza twifuza imbere hazaza n'ahazaza handi agumya kwita ku rubyiruko mushobora kuba mwazanye akaba yahagamye cyangwa yahagaze mu isibo y'urungano rwe umusangiza w'imisango arimo aranyumva muri koperative ubwo bavuga ko ari benshi sinerekana umwana uhibereye tumara amatsiko twereka urutanga abaririmba nyakugira ngo Eric ndagusaba utere intambwe ebyiri imbere y'abantu uramutse ababyeyi bakuramutse aha amashyi menshi cyane bigeri hafi gutanga utere intambwe ebyiri ababyeyi mu rugejuru mwakira umukwe dusaba abamugaragiye nawe gutera intambwe mwigira ababyeyi babaramutse a DJ uzamura umurya mwiza w'inara abasore beza baramutse ngo uyu muhungu basabire umugeni twabanye mu itorero rutanga akaba rusatira no bitorwa gitinywa n'ingo bitoye imanzi itagira uko isa n'icyusa ni umusore usobetse ubutwari akaba karurangaza nisata abasigiza batabeshyira n'urwangiza rwa semukane n'inkubitinesha abahanzi n'uruhimbaza aramwogeza reka mbabwize ukuntu uyu muhungu ni mbonga ni n'agatoki gihagera y'izuba rye ni mukuru n'ashimisha mwakiye mu mutwe Eric za muri ibiganza rero ubwira abantu b'iwacu ati atari mu gasaza aha uca bukambwira n'iwacu ati kandi ubu ndakataje nabo mukore mu mashyi bane gisaka n'impundu nyinshi hanyuma rero wicaye ugubwe neza wakoze cyane wakoze guhitamo bayingana nabo bakugaragiye hanyuma mubyeyi wamwaganya kugira imana ikiruta byose ni uko twagira ngo tukuneze unezerwe n'umuryango kandi niwumva bigeze aho uwumva kunyuzwe abo muri kumwe babigaragaze no kudushimira kandi ikindi niba nta kindi nanone udusaba turaba twubahirije ibyawe natwe uze kudukundira twinjiye mu ruganiriro aho twapfundikiye kugira ngo tuguhe umwanya natwe twigarukeho twiyibuke kuko buriya hari uburyo twashojeho kugira ngo tuguhe umwanya n'igihe kugira ngo ugikoreshe umwanya mubyeyi wanyu urakoze cyane uzabakiriho rwose ndagira ngo ngushimire igisubizo cyawe cyiza buri gihe ukiduha utazaririye muvandimwe uyu muryango mugari wa Kabingeri Nyasi natwe twifuzaga
uramutsa uyu mugeni mwatwemereye mwanaduhaye maze kumukwa mugashima umunani mu mudutumireho aza turamutse ariko by'umwihariko aramutse rike maze rikaseke igisubizo cyawe kize turakirindiriye yego bwirwa benshi akumva beneyo yego nyakugira imana tugenda tuvamo baza wabonye umusore usobetse ubuhanga w'umusangiza misango yego aho intege zanjye zitageragerayo yihuta tubiganira kangeza amaranga mutima y'umuryango utitaye ko nawe wakabaye uvuga ibyawe ariko iby'umuryango nibyo washyize imbere twagushimiye rero twagushimiye hamwe no kugushimira gutuma n'umukobwa wacu n'uwo munsi tuba tumufitemo kuri mumushimira imbere y'imbaga umuryango ni ukora neza umuntu ntazagushime mu bwiko ahubwo azagushime umuryango mugari uhari ko wahize abandi mu kumenya indangagaciro na kirazira ko wahize abandi mu masibo yose ko tugufite nk'umwana tubona nk'umutoza w'ahazaza kubera ko urubyiruko hari icyo ruri kukwigiraho bityo rero twatunguwe cyangwa se twari tuzi ko turi buganire mu mashimwe yawe ariko kubera ko umubyeyi yigeze kuza akadusaba irembo tukabikubwira atuti nyamara afashe igikingi kimwe cya kindi ukunda kunyuraho ukabyumva uyu munsi rero twagiye mu biganiro ariko aratubwira ati twibuke ntabwo twapfundikiye izabukuru n'izigwe rw'umuti jyewe nawe iyo tuganira n'uriya mubyeyi rwa mwaga iyo tujya gusoza turapfundika bityo rero yaje kutubwira ati reka iriya ntego twafashe dupfundure maze dutangire tubasaba umugeni umuryango aradusaba tubwira uwo yifuza tubwira ko ari wowe turamubwira ngo twebwe ubwo twatanze irembo n'abageni turabafite ahitamo wowe biturukanye n'amarangamutima y'ishami ryabashibutseho umuhungu witwa rutanga utanga wahumuze ubwo rero baje badusaba umugeni turabakosha baradukorera turazishima tubasaba ko batwereka umukwe wacu kandi yageze iwacu ntabwo abakiri umukwe kuko kuri uno mwanya ihangaruza aba bahungu bari ku bikingi by'amarembo ndabazi inshingano zabo mujishure gato shimusa ababyeyi ubwo badusabaga irembo yari mwiza
ariko kigaragara ba masenge inshingano zanyu mwaranogeje mwarushijeho kumugira mwiza kandi buriya muri kumutoza kugira ngo ejo nawe azagera be beza kandi urera neza warerera u Rwanda muri rusange abatunganyiriza isi kandi ugize isi nziza ubwo abayiteguye ijuru shemu bavuga yuko abeza babyiruka imyaka yose nyamara wowe shemusa nubunakura gahinduka bituma nkurata yamibwa y'igikundiro bituma nkurata yamibwa y'igikundiro wakunze ukuze neza wenye byiza wihata cyane ukoma atanyingabire zigukundishi sinijuru bituma nkurata shemusa w'igikundiro tugushimiye ko wanze inyito yitwa kwiyandarika uyu munsi urabyerekanye wanze kwiyandarika koko twongeye kugushimira ko uhuje imiryango iteraniye aha yombi iyo utitwara neza iyi miryango ntabwo yari guhurira mwana wacu twongeye kugushimira ko uhesheje ababyeyi bakubyaye ishema ryacu twongeye kugushimira ko watubengukiye umugeni ubereye umuryango wakabiri wakubonye yaba akinnyi wakuze wagusabiye mu izina ry'umuryango amashyi menshi amashyi menshi cyane cyane rwose hanyuma rero cyangwa se intambwe bigira hafi aha na rutanga nyuma aho handitsemo bitwa tuza Por baixo,
mubwire ati intambwe iri imbere. Murakoze. Sabe quanto io vorrei passare alla scienza? Ovvero che ci c'è il cisamo da tiburi. Hai davanti? Attinato che lo tranga a fare a comene? Grazie per i cattuse tu vuoi, non viene un vuoi. Guarda, una sabbia con tu vuoi vittorio, poco mi tarà meglio questo manesa. Gaudi un accidi. Nuko nuko, gaudi mo, diamo cinciolo c'è un cisa. Potrei l'anno di migli di bere? Amashi menshi cyane wa muhinde umusaya ubwira uti gira abana twigira abawe tubarere twebwe umugabo mwiza amashi menshi ku mpande zombi babyeyi kuko amashi menshi nuko nuko erita rero shemusa mukundwa naguteguriye impano ipta ati naguteguriye impano y'impeta nsanzwe nguha impano urabizi ariko uyu munsi naguteguriye impano y'umwihariko A to bude vymyč. Ziza ruta yifuje gushyikiriza ababyeyi bashyusa byari bikwiye ko ababyeyi tubengera aho mwicaye ariko kugira ngo tugire urwibutso rwiza amafoto meza tuzerekane abazadukomokaho tukereka abuzukuru n'abuzukuruza ko twari abasirimu naza kubagora mu nyejuru muze kwegera abana hano babashyikiriza impano papa shyusa basabe umubyeyi mu nyejuru mwegere hafi Karibu, ababyeyi bari aha mukome mu mashyi dushimira umubyeyi. Ayo mashyi rwose ni makeya, nimuyongere mwongere menshi tu.
turashimiye mubyeyi Eric yifuje kugushimira imbere y'umuryango mugari wamubereye umubyeyi w'imfura wamubereye umubyeyi udasanzwe yaje mu rugo umwakira nk'umwana ndetse umwakira nk'umukwe iyo ni impano yo kugushimira ni impano y'ishimwe uwagira icyo yitura sebukwe sinzi uko yakibona umuntu ukubyarira umugeni akakubyarira umugore noneho by'akarusho akabyara umwiza usa nka shemusa ntibigire uko bisa utanga ibi bintu uzabizirikane wiha agaciro bagukomera amashyi menshi cyane uri imfura nuko nuko papa Imana iguhe umugisha harimo na mama harimana rutanga yateguriye emusa abe hafi tuze ko mu mwanya nawe yakima nuko nuko urakoze mubyeyi nasubiye mu cyiciro mama karibu aha wakiriye impano wateguye impano rutanga yateguriye nyirabukwe amwegera amushyikiriza impano nziza yaravuze ngo kwibyara bitera ababyeyi neza ababyeyi nimuvuze impundu zivuga uruvange z'urwunge ziturwe na mugunyana mama ugihari se abakobwa bagufashe impano hanyuma dufata ifoto nziza y'ababyeyi murakoze babakomere amashyi menshi gutambuka nagize neza iri ni ishema rikomeye umubyeyi rero tuguhe icyubahiro ukwiye amashyi menshi cyane ndongera mbagarukeho mu mwanya reka mbanze nsabe ababyeyi barutanga bagejuru papa agejuru niba hari agejuru yakira impano mu kazana yamuteguriye na nyuma turi bwakire mama hanyuma dukomeze tubashyikirize impano shamusuti rero utanga mwabo wanjye twatojwe ko iwacu nawe ukora mu ruhanga rwa sebukwe mfasha iri kamba ingofero nziza y'icyubahiro yambike mubyeyi tumwifurize kurama no kuramba tumwifurize gutunga no gutunganirwa tekana umushyikirizo niyo nshimbo kinanga sita waciye mubyeyi amashyi yo mu gisaka ntabwo ajya acika tuyakome menshi cyane wakire niyo mpano umubyeyi nziza mukazana gutegura urakoze papa urakoze mama karibu wakire impano nziza mukazana gutegurije ati mubyeyi naguteguriye igiseke cy'ababyeyi cyo kubashimira warakoze kumbyarira umugabo mwiza ntabwo umugisha ujye mu cyicaro cyawe cyiza nuko nuko reka same Eric ashamsa utari nabo n'igihe hafi mwegere babo gushyikiriza impano nziza mwamuteguriye izabukuru nyine niko zitugenda mwegere umunyanakuzaniye umukwe bafite impano nziza baguteguriye barateguye ingofero nziza y'icyubahiro ukwiye kuba bariho ari beza gutya ari bazima niwe babikesha ayo mashyi kuko ni n'arindwi nimuyongere twumve ko akwiye umubyeyi murakoze cyane babureka guhobere gushimire ndagukunda cyane urabizi ko mukunda amarira y'ibyishimo ntabwo abura babimare guha umugisha mwinshi cyane ikomeze iguhe kurama
kandi uzakomeze kandi uramenye ko ubundi byiza bateguriye ndabivuga ko byanditse muraza kwihangana ni tate wa shemsa tate mamasim ajijuru ujijuru wegera abana bafite impano nziza bateguye kugushimira tate uko no mubashimishe tate atambuka nawe tugushimire nuko nuko maze wakira impano nziza abana baguteguriye iyo amasaha gusiga nta kuri abandi ngiye guhamagara tujya tunyarutsa kasabe tate pepe ajijuru tate pepe nawe ajijuru reka duhoberane muri ba mwana bacu amashyi menshi cyane ati wabyaye umusore usobetse ubutwari undi ati nawe wabyaye umukobwa w'igitangaza agaca akavugi mwicare kuri izo niba abana bateguriye babateguriye ikamba imbere y'umuryango mugari mwakire rero ayo makamba meza abakwiye kandi yo kubarata ababyeyi baraha batwise amezi icyenda mukaba muzi imvune zo kurera mukaba muzi n'umugisha wo gushyingira nimuvuze impundu mukomeye amashyi menshi mwongere kandi no muri batatu mwongere impundu n'amashyi menshi turakoze mubyeyi uri indashyikirwa mwagize bari bo mukiza bavuye cyane dufata ifoto tu turirimbire abantu iyo ndirimbo nziza aha shemsa kugira ngo ufate ikirahure cy'umutwari wawe ukimuhe mu biganza bye hanyuma ubone ko afite icyambwe hanyuma wakira icyawe niyo bigeze hano ndetse mbishyiramo porotokole kuko mubishaka ariko mubigenze icyakora mu banze twifuzaga kuryoherwa naho musome ariko ndibyo ndibirwa mwaga ngiyo mbonye byiza sibiceceka ndagira ngo mwitegereze umwana murebe ni umunyana umukobwa mwiza usana bike niwe ngende imaze imbeho ni umushashi utari umusahirana murebe n'igituza cyiza cyuzuye umugisha ni umusore w'inyange wuje urusogo rw'umutekano w'uturutemba ku matama yombi w'umugisha nimushaka amashanyarazi mugende muyihorere muyareke ko bizabamurikira hano kasabe kare na mare na gufata ibirahure byanyu gusa ingana nakoze guhangana iruhande rw'abo bana mu isoko muri wane kiyazi ubundi mungana turakomera amashyi menshi cyane menshi rwose usome rwose usome muhure muhanye muraberanye ntabwo ari uguhwahwanya uko muri bane muri mahuri mwongere musome mwongere musome mu
twari tubategereje mu dusanze mu gitaramo igitaramo nk'iki ariko nanone nuko twabiteguye kandi turaza gutaramisha iwacu nuko dutarama iwacu nuko duterana turaza kugutaramira bitindi reka rero n'ubundi babikore nk'uko byateguwe ngayo rero nguko Eric ndabizi uri intore ndetse ndabizi rero ko biteguye reka n'ubundi umwakire hanyuma nashimisa nawe yakire ndabizi rero uri intore ntabwo ngiye kugutoza urubyiruko umwakire bati rero cheers reka babikore nk'uko bwabiteguwe ariko nabambereye amashyi atiro reka gutsikira inyota hanyuma nakarinda amarira reka tuzamure uturabure twese so wonderful reka rero mbasabe reka nsabe kugira ngo DJ abe agabanyije ho gatoya ngayo rero abeza bacu rero bari muri twebwe ariko nanone ntawashidikanya ko uyu munsi nguyu nguyu ibi bihe nk'ibi ngibi ari uwiteka ubizi mwemere rero kugira ngo tujye juru hanyuma dushime uwiteka tumuhe n'ikaze muri birori by'abana bacu reka rero usabe mu byubahiro byanjye kugira ngo tujye juru cyo bugufi kugira ngo dushime imana uwiteka mana nziza uwiteka nyagora ku ngoma nyagasani wa twese turakunezerewe turagushimira data iki ni igitaramo uyu munsi watwemeye ku miryango yombi kugira ngo tubishimire umunsi udasanzwe ni we waremye ni we wakujije Eric na Shemsa ni wabahuje turakunezerewe ku bwabo uri Imana isumba byose uri Imana igira neza reka ibyishimo biri wowe hano bibe nk'umubavu uhumura neza imbere yawe data aho wicaye turakunezerewe turakwereka gahunda zose turakwereka ibiganiro turakwereka amafunguro yose n'ibyo kunywa kugira ngo ubyezeshe ukuboko kwawe kwera turakunezerewe turamagana sekibi mu izina ryawe rikomeye mwami reka data twongere tukunezerwe twongere kuze kuzamura amashimwe ubwo iki gitaramo kiraba kigeze ku musozi data mwiza twongere tuzamure ijwi twese aho turi reka twese tugire tuti amen dusubire mu byicaro byacu data mwiza rero nakiriye abo tungana nakiriye urubyiruko nakiriye abajene bagenzi banjye ariko nanone iyo dutaramye gutya ikaze rikuru rimwe mu bitanga ndagira ngo data twakire umubyeyi wacu duhekeye umugeni ndetse n'imfura zimugaragiye nabo bagendanye ubuzima bwiguma bacyagira impagarike n'ubugingo cyane tumeze neza mwana yabwo icyubahiro muvandimwe mu izina ry'umuryango mugari w'umubyeyi Kabengera Ignace we na bagenzi bawe tubahaye ikaze murakaza mu muryango wacu murakaza muri Sanze mwakiriwe n'umuryango ugira urugwiro ku bashyitsi mwakiriwe n'umuryango utaramba bitangaje mbibwira kuza kumererwa neza muri iki gitaramo nongera kukumenyesha ko rero tutakiriza umushyitsi amagambo gusa ndagira ngo nsaba ababishinzwe bigire hino tukuze imana barananezerewe ubutumwa bwiza mwaduhaye n'ibintu cyane twagaragaza ndabizi wari wajemo twari kumwe n'umuryango mugari ariko tuzi ko hari babandi n'ubundi intege zimaze kuba indeje bananiwe uri hariya ku ntebe y'inteko abo bose ni amafaranga cyane baranyuzwe n'ibitekerezo byawe byiza neza cyane natwe twaragiye rero yamusengesha burya Imana yacu irumva twagezeyo dusanga ni amahoro kandi ubwo ni nako n'amahoro nabwo yari yeze
utameka ku sangira byo muryango bituryoherwa n'ibi. Urumva iwacu twarahinduye ingengo gusa igirango rimwe rituma ngerayo bikagere nka gatatu ingera ni ukuri. Ibyo twagennye byose ni ibyawe turatarama n'ibyose. Duheruka neza sinakubwiye ngo abatugira mu mivuru n'abatugira mu mizinga ntibamwe imaraso. Urakoze. Nta kinyuranye n'umudiho, iyo tugiye mu mudiho tubyina ibisa ku buzima bwacu twese. Murakoze, murakana. Imana ibahe umugisha. Abashyitsi bacu beza babatsirikira inyota, ariko nanone wa mutaramyi wacu akomeza dutaramire kugira ngo igitaramo gikomeze gisusuruke. Reka bashyitsi beza dukomeze tugubwe neza. Ari muri twebwe, reka rero abikore nk'uko yabiteguye. Amashyi menshi y'umuhondo muremere cyane. Dufite n'abandi bantu bato tugerageze twishimane nabo, sibyo? Tubaririmbire. Ubuhanga bigaragara ko ari mu gusoza itorero kugira ngo zije mu butoza, bigaragaza ko dufite imbere heza. Hariya iwanyu kwa Rwamwaga ntabwo utageze uri mutoya, mvuga ahubwo ugeze mu rwego rwo kuba Rwamucyo. Imana igumye ikurinde. Murakoze mubyeyi, ndagushuhuje n'izina ry'umuryango w'umugeni Sultani. Hamwe nuko twabanye mu bihe bitambutse, ngira ngo twaramukanyije nubwo ibiciro bitashize, ariko muha mufashe uno mwanya muravuga ngo tureka tugere uriya muryango waje kubana natwe mu gitaramo, cyane ko twagiye twibukiranya hashize hacu, tukanafata n'ingamba zo kurinda ibyo twakomoye ahashize n'ibyo twagezeho, tukafata ingamba zo kubirindira hamwe cyane tubisanisha cyangwa se dushingira ku mashami yadushinzeho. Nshiye muri make mwaje wacu mudusaba irembo, turiganiraho kumvikana ko mu muco nta w'Imana irembo turaribaha. Irembo mumaze kurisaba murarifata bitanyuranyije n'umuco. Munatubwira ko mufata igikingi kimwe cya kindi Shehe Musa yakundaga kwegamiraho ubwo yabaga azamurwa ku nkiki wabo. Bityo rero mubyeyi, nibuka ko kirembo n'ubundi mwadusezeyeho, tubabwira ko abagenda bazagaruka tutajya tubaherekeza, kandi n'abagiye batazagaruka turabaherekeza. Izo nshingano zose ziratureba, gukubera ko mwari mugiye muzagaruka twaberetseho inzozi zijyana imitwe, mugenda nazo mujya mu muryango kubabwira amagenzi wacu. Mwatuvuze muri uziza kuko ntimwatsinze, mwaragarutse. Udusaba umugeni rero, umukobwa mwiza mu bandi, umukobwa twatatse kandi bikwiye atari byo kumuvuga ngo bizaba amasigara cyicaro, ibyo twamuvuze nibyo. Shehe Musa rero umaze kumudusaba, turimo kwemerera nk'umuryango tubigiyemo inama, turavuga ngo icyo twakwimana ikikaba iwacu. Urangije tumaze kumukwemerera, abavuga utari kubayemo na mumpa, kubera ko harimo iby'umuco udushyiramo kirazira dusangana nitwamuguha utarabeye uti natwe nimudukoroshe, udusaba kugira ngo ducanire turacanira, turagukosha uradukore, turazishima, turasalama. Mu gusoza igitaramo icyo nibukamo ni uko wavuze uti kuva mwaduhaye umugeni reka tunategutse, wazanye imitwa yindi
irimo ndetse intango ngari iri ku ruhembe rw'izindi isobanura ko ije gutebutsa twarayakiriye nibwo ko nakubwiye ni mucyo muryango mutwiteguye tugiye gusiga amavuta namwe mutoze kumara amavuta ndavuga bariya barimo gutera intambwe bagana iyo twabatanze kugera uko yabarinze nako turinze ubundi bugejuru ahubwo umuco n'akandi umuco bishobora kuba ari byo none ariko nta n'igihe abageni batahetswe nta n'igihe kandi bakiri ubujiji umwungira w'igihe hino ubwo ugiye unoza kandi mpamagare papa shemusa na mama shemusa baze hano umwami rero igihugu cye kimaze guhangayika n'imana batabaye bavanye mu makuba maze umwami dawudi araterura agira ati ntidusohokere gutongana kandi ntidutwaranire mu cyuho abasore bacu bazakure ibiti by'imimerere maze abakobwa bacu bamere nk'amabuye y'agaciro ataka inzu agakomeza imfuruka maze igihugu cyacu imana igihe imvura imivura isenderi imitobe inka zibyara amata yuzura ubuhembe maze ibigega nabyo bigende byuzura imyaka ibirori kandi imana yacu irumva mubyeyi rero kuruga mose tugira ngo twakire mu mujishi kuko twari turi mu mujishi tugaragiye abahetsi bacu ni nako muje kutwakira kubera ko twabakiriye natwe tuje kugira ngo tubashyikirize dutere intambwe rero duhure mu cya kabiri kitari cya kindi cyagabanyaga amajyaruguru n'amajyepfo buhoro buhoro buri umwe wese niwo bahuje no kumutwakira mu mujishi gake gake kandi nibiza kujya rutanga na shemusa uwo mwana avuga ati fashe igiti dore umuntu ubwo tuza kurekurana nk'ababyeyi tujya gusubira mu byicaro inama mu gutanga mbere kure ukomereza kuko niyo nzira iganisha mu bukure murakoze kutwakira mu mujishi murakoze cyane yakuru murakoze
noneho Eric twaje gusanga rero mu byinyo wa mbere washiriwe Ha ha ha!